noneho byongeye isigarayo yari isigaye inanuka mu myenda ku bitugu kuko aho kugira ngo ufate umwenda wumve micyuye cyanjye wumvaga mu mwotsi bitabiko ryari maze kundenga nari yari yarangize koronike isigara kurusha ibindi byose nkunda kuvuga ko umuvuga butumwa Yesu yamfatishije yantumyeho ari isigara yitwa intore niyo Yesu yamfatiyeho naje kumenya nyuma ko mama muri abo bakobwa yamumbyaye hamufashe ku ngufu amutera inda yanjye ndavuka weye bwo kwiga ndyama mu bisambu mu ndoki ndara mu bikoni by'abantu unyumbishe musohokera mu gikoni akanyirukankana n'inkoni kuko ntago narinzi ijambo guhamagara ijambo mama cyari gikomere kuko uwo nitaga mama nabo nafataga nk'ababyeyi nibo bambereye abarimu bakwiga ubuzima bubi ntago nanone ntago ari ikosa kubivuga nibo bambereye abarimu b'ubuzima bubi nibo nigiyeho kubabara nge naricaraga nkibaze ubundi mvuka ku mudamu nakuze narishyizemo ko mvuka ku giti kuko sinigeze sinago nigeze mbona mama sinigeze mbona ifoto ye ndahantu n'igikapu cy'imyenda yanjye nicaye mu gisambu ndimo ndarira abana b'abakobwa babiri barahansanga aba bakobwa bifite izanye birangira ninjiye mu mwuga w'uburayi birangira ninjiye mu mwuga w'uburaya kubera kugendana na abakobwa b'abakobwa barinda ariko ntabizi ko ntago bari kubareba gutya inyuma ngo upfe kubimenya mbagira inshuti mbigiraho kunywa urumogi mbigiraho kunywa amasigara tukaye tujyana mu tubyiniro ninjoro zina yange kubatanzi nitwa Mubahamana Esther niyo benshi banziho ndi umukozi w'Imana Imana ihimbazwe kubwo uyu mwanya abatakuzi uyu mwanya Esther ni muntu ki murakoze cyane mbere yuko navuga amazina yange n'undi we nikinzanye nkuko twabivuze ko katubande dusenge tugushimiye mwami Yesu kandi tugwa icyubahiro dushimiye kuri umukozi w'umuhanga tugushimiye imbabazi zawe nyinshi tugirira ku manywa na nijoro izina ryawe rihimbazwe atari wowe ntitwakwinyagambura atari wowe ntitwabyuka ariko uhimbazwe ko watugiriye icyizere ukaduha uyu munsi nawe kugira ngo tuwishimiremo izina ryawe rishyirwe hejuru usabye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo abarezo ziganza muri uyu mwanya ushyigikire iki kiganiro kandi n'abagikurikiye mwuka wera bari uganza muri byose mu izina rya Yesu amen watangira utugezaho ubuhamya ikazi mazina yanjye nkuko nabivuze nitwa Mubahamana Esther ariko yongeye kwinjira mu gice cy'ubuhamya cyane cyane mvugaho Imana yankuye mbere yuko mbuwe ndi uyu munsi mbanza kuvuga amazina y'ababyeyi kugira ngo unzi kera turi abanyeshuri twigana uza amazina najyaga nitwa atazavuga ati byagenze bite amazina y'ababyeyi mfite ku byangombwa nitwa na Mukasa Jadida urumva rimwe ni Isilamu Jadida ni Isilamu na Mukasa ni Rigandi mvuka mu muryango w'abayisilamu data yari umugande mama ari umunyarwanda kazi niyo mpamvu nitwa ayo mazina hanyuma maze gukizwa imana niyo yanyemereye kugira nitwa Mubahamana Esther ariko ntiyanyemerera gusiba ari ku byangombwa niyo mpamvu nyavuga yose kugira ngo bitaza kuzatera urujijo shimi imana cyane aho yankuye hatoroshye ntakurwa n'umuntu atari imbaraga z'amafaranga atari imbaraga z'umuryango cyangwa se bundi buhanga n'ubwenge ari umugambi w'Imana Imana ihimbazwe nkuko nabivuze mvuka mu muryango w'abayisilamu guhera ndi umwana muto twajyaga dutozwa gusari tukigishwa Korani igihe kiza kugera papa yari yarashatse abakobwa batatu bavindi imwe bose yagiye ababyaraho naho mpera kubera cyane ubuzima bw'umuntu bari inzira ndende
gutya iyo twiceye gutyo umuntu avuga mu mpine umuntu arabivunagura ko atabivuga byose umunsi umwe ngabirangize nkuko nari mbivuze rero papa yashatse abakobwa batatu bava indi imwe umwe muri bo yari umugore mukuru abandi yagiye ababyaraho mvuka muri ubwo buryo ko navutse umwe kuri umwe muri abo bakobwa batatu ariko kandi mama wanjye naje kumenya nyuma ko mama muri abo bakobwa yamumbyaye hamufashe ku ngufu amutera inda yanjye ndavuka hanyuma mama genocide ibaye mama arapfa abandi babiri barasigara basigara ari abavandimwe ariko ari n'abakeba hanyuma nsigarana na papa n'umugore we mukuru ariwe mukuru wa mama twaje guhungira genocide muri Tanzania tubaye igihe twagarutse mu 1999 nubwo twagarutse mu Rwanda tugera mu Rwanda papa itapfa papa pfuye buzima bwarangoye cyane cyane mu buryo bukomeye biza kumviramo no guhagarika ishuri kuko papa yasize niga nimenyereza mu wa mbere primaire kuko twahungutse igihe cy'amashuri cyo kwandika abanyeshuri cyararenze arabinginga ngo banyakire nige nimenyereza hanyuma umwaka utaha bazanyandike muri icyo gihe yanyandikishije yansize ku ishuri hatamutsagaye gato ya muri icyo gihe papa itapfa papa maze gupfa nibwo hatangiye ihangana ry'abavandimwe cyangwa se njye yabona akisa ababyeyi batangira guhangana hanyuma icyakabaye ubuvandimwe gitwikirwa n'ubukeba umwe akajya ashaka gufungisha mugenzi we ari njye ubaye inzira muri izo nzira zitoroshye ndakomeza ndiga igihe cy'igihembwe kirangiye umwaka w'amashuri urangiye dutangira ubundi mwaka umugore wa papa ajya kunyandikisha ku ishuri baranyandika niga mu wa mbere bitanyoroheye bingoye ariko cyane ngakunda kwiga niga bingoye ngera mu wa kabiri primaire mu wa gatatu ari intambara hanyuma bishyitse mu wa gatatu nenda gusoza umwaka wa gatatu byari bigeze ku rwego bigenda bifata indi ntera kwa kugira ngo bigabanye umuvuduko byongeraga umuvuduko aho ho byari bigezeho mbona barimo bashaka ko none havuka amadosiye akomeye yo gushinjanya kugira ngo umwe yikize mugenzi we njyewe binaniye nacitse umuryango nkajya njya kwiga mba mu gihuru kuko nakundaga ishuri cyane nkuko nabivuze kandi byagera ku masomo Imana yaramfashaga nkagira ubwenge nubwo ntabaga igihe ntabonaga igihe cyo gukora etide ariko nagiraga ubwenge mu ishuri hanyuma ntangira gutoroka ku muryango ntangira kujya njya ku ishuri mpisha nyine nkarabye urumerwa mu byatsi mu gitondo nkacisha ibirenge mu byatsi ikime kikajya ku maguru ngahanaguza umupira nifubikaga nareza nkawuhisha aho nari nahisha amakayi nkajya ku ishuri mu gitondo nimugoroba nataha amakayi agashashi k'ikiro ngashyiramo ya makayi ngahambira nkasesekamo hahandi nkajya kuzerera ijoro ryagwa nkashaka aho njya kurara mu bikoni by'abantu cyangwa nkarara mu ntoki nkabona bukeye urakoze cyane suku guca mu ijambo ariko muri icyo gihe waryaga iki warya gute byabaga bimeze bite twinjize mu aho hantu uko wajyaga kurara hanze kuryaho byari bimeze bite muri icyo gihe nkuko nabivuze byari inzira ndende igoye tanyoroheye hari igihe naryaga ibyo ntoraguye byo mu mapuberi cyangwa se nkanarya n'ibyo nibye byose byarashobokaga cyangwa nkacunga uwo nafataga nka mama cyangwa se ubona kuzenzi nka mama agiye ku isoko ko yazindukaga ajya ku isoko kurangura nkacunga agiye nkaza kuzana nk'umuceri nibye hari iduka najyaga njye kwibamo umuceri nkazana umuceri nkawutogosa mu rugo mukecuru yagiye nkawutogosa nkafata umuceri nkawushyira mu ishashi ngapfundikira nkaseseka mu miyenzi usigaye nkaburya naranyiza nkajya nanone kuzerera nimugoroba cyangwa se aho inzara indiriye kugenda nkafata wa muceri nkawurya
muri izo nzira rero ni muri ubwo buryo naryaga muri icyo gihe simbizi bakunda kuvuga ngo umuntu uri ibyo kurya by'isuku nke yagira ingaruka cyangwa iki turabizi yego izo ngaruka zibaho ariko yo nibutse ikishimira Imana ko ifite uburyo ikora operation mu nda zacu twebwe abakuze turi nka za mayibobo kuko imyanda twariye atabaye Yesu tuba twarapfuye umunsi twari kurwara ibirenze amibe n'ibindi nazakorera birenze ariko ndi muzima nkuko abakurikiranye iki kiganiro babireba ndakomeye uravuze yuko atabaye Yesu ahacu haba hari bagiranwe kuri bamwe no kuri nange ndabihamya none Esther nyuma yaho uri muri ubwo buzima numvise ushima Imana kandi watubwiye ko wavukiye mu itorero ry'abasilamu cyangwa se mu idini ya Isilamu byaje kugenda bite wakwihanganuka twinjiza muri ubwo buzima kukuntu wavuye mu masilamu ariko uyu munsi twumvise ukaba utangiye gushima Yesu byo byagenze bite urakoze cyane ku kibazo cyiza umbajije mbere yuko ngisubiza ubundi umusilamu hari uwo bita umuzawa umuzawa ni umuntu wavukiye mu idini ya Isilamu nari umuzawa ariko noneho akabaho n'umuyisilamu bita umwinjira dini ni umuntu wese watoya shahadu akuzi akinjira mu idini ya Isilamu ari mukuru ntabwo aba ari umuzawa aba ari umwinjira dini hanyuma kugira ngo uzaba n'umuyisilamu w'umuzawa wigishijwe Korana akiri umwana akava mu idini akuzi biragoye kuko nyine biragoye ni nkuko utafata umudivantiste ngo umukuremo bibiliya kuko aba yarayigishijwe mu buryo buhagije rero najyaga ngira gupinga none bitewe n'urwego nari ngezeho nkuko natangiye mbivuga muri ubwo buzima bungoye bwo kwiga ndyama mu bisambu umuntoki ndara mu bikoni by'abantu unyumbishe musohokera mu gikoni akanyirukankana n'inkoni gutyo hanyuma ibihe biza gukomera bene data hari ibintu byinshi tutazi muri isi bibera inyuma y'urukuta rw'ikibaho kisanzure cyangwa se mu isanzure hari ibintu byinshi bihabera mwari muzi yuko iyo tuvuze ngo ikiganiro bitaniye hehe cyangwa se ni irihe tandukaniro ryabyo nkuko Esther akomeje bitubwira ajye gukomeza tubwire kuntu yaje kuva muri ubwo buzima twakwita mwe abantu bamwe bita nkaho busuzuguritse ariko Imana ikahamusanga mwumvishe ibice bibiri bigize itorero rya idini ya Isilamu bene data ntago rwa rugendo rworoshe nibyo agiye gukomeza tubwira agenda atubwira kuntu byagenze kugira ngo ave mu bayisilamu nk'umuntu warivukiyemo akaritorejwa imico yose ya kisilamu dekadukomeze tumwumva karibu nubundi kuri mikoro za We TV show tukomezanye na Esther murakoze cyane uko intambara z'ubuzima zakomezaga kwiyongera niko umutima wanjye arushaga gukomereka no kubora nabyita kubora uko iminsi igenda yongera y'ubuzima bw'umuntu ubundi umuntu abagira ibyiringiro byiza by'ahazaza ariko njye umutima arushagaho kubura ko narushagaho kubona ibibi byaje rero kuba ngombwa ntabigiyemo byinshi byaje kuba ngombwa ko ishuri rihagarara bitewe na ryahangana ry'umuryango ishuri rihagaze urumva no kuba mu rugo ntibyari bigikunda ko nabivuze ko nararaga mu bisambu mva muri Kabuga ndatorongera ndagenda hanyuma nkajya ntoragurwa n'abantu bakandira mu buryo bumwe cyangwa ubundi igihe cyagera famiye ikaza kuhamvanisha ngo ntago abandira barusha ubushobozi bakazakurikirana mpaka bamenya aho ndi bakaza kuhankura atari ugushaka kungirira neza gusa ari ukugira ngo gusa mbe mbaye mayibobo yo mu muhanda ntibashimiye ko ari n'undi muryango wamfata ngo mfashe ariko ndashimira Imana ko ikintu cyose umuntu anyuramo mu buzima kiba ari isomo rifite kiba gifite isomo kimwigisha rizamugirira umumara hazaza rero biza kurangira ngiye mu kazi k'ububoyi ububoyi burananira niko nagendaga imyaka yiyongera ngira muri 15 n'itandatu
mu myaka yanjye 17 nibwo akazi ko mu rugo kananiye kuko ntago nari nzi ijambo guhamagara ijambo mama cyari gikomere kuko uwo nitaga mama nabo nafataga nk'ababyeyi nibo bambere yabarimo bakwiga ubuzima bubi ntago nanone ntago ari ikosa kubivuga nibo bambereye abarimo b'ubuzima bubi nibo nigiho kubabara hanyuma iyo najyaga gukora ahantu nkumva umwana ahamagara ngo mama njye naricaraga nkibaze ubundi mvuka ku mudamu nakuze narishyizemo ko mvuka ku giti kuko sinigeze sinago nigeze mbona mama sinigeze mbona ifoto ye yewe nta nitongo nigeze mbona ryaho yatuye ngo wenda bibe urwibutso rw'uko yigeze kubaho hanyuma akazi ko mu rugo kaza kunanira bitewe n'urugo rumwe nigeze kubamo umwana aranyurira ambwira amagambo atonekaza cyo genda nahungabana ndahahamuka ariko aho nakiriye nahise maramaza kutongera gukora akazi ko mu rugo ndakareka hanyuma mvuyeyo ngarutse nageze mu rugo nibwira ko ntashye nkavuga nge narajyaga mvuga ni wenda nimara igihe batambana n'inzaba bazaba bankumbuye nishimeho iminsi nabwo nje kunyakira barabyanga banga kunyakira hanyuma ndabyibuka nari ndahantu n'igikapu cy'imyenda yanjye nicaye mu gisambu ndimo ndarira abana b'abakobwa babiri barahansanga abo bakobwa bifitizanye birangira ninjiye mu mwuga w'uburaya kubera kugendana na abakobwa barinda ariko ntabizi ko ntago bari kubareba gutya inyuma ngo upfe kubimenya mbagira inshuti mbigiraho kunywa urumogi mbigiraho kunywa amasigara tukaye tujyana mu tubyiniro n'injoro mbese naje kugera aho mba umunyamabi mu buryo buteye ubwoba kuko kubaho numvaga nta nyungu no gupfa nkumva nabyo nta kintu bivuze kuko nabagaho nk'umuntu uzapfa ejo ariko ndashimira Imana ko nubwo njyewe nabagaho nk'uzapfa ejo Yesu yari afite umugambi ku hazaza hanjye nicyo kintu cyatumaga mba mu buzima bugoye ariko ntibumpitane nicyo kintu cyatumaga ubo mu buzima bubi ariko ntibuguhitane none uvuzemo Yesu nigeze kukubaza ngo ni gute umuntu wavukiye muri Isilamu ariko avukire muri idini ya Isilamu ni gute wahuye na Yesu aho niho dushaka kugira ngo twinjize kwera ko mu gice cya kabiri turaza kwinjira mu ijambo ry'Imana nk'umuntu wamenye Yesu ariko utararyinjiramo mu gice cya kabiri ni gute wahuye na Yesu twinjize kuntu wahuye na Yesu kugeza uyu munsi wa none murakoze cyane murakoze cyane gukizwa kwanje nta muvuga butumwa wigeza kumbwiriza yewe sinikinyamakuru runaka nasomyeho inkuru ya Yesu ngo nkizwe ahubwo njyewe nari mfite uburyo nari narubatse protection ku buzima bwanjye kuko narapingaga biteye ubwoba kuko hari ukuntu umuntu aba mu mubabara kumva ko nta cyamuvana muri uwo mubabaro noneho kumva ngo hari Imana ivuga umuntu ambwira bwa mbere ngo Imana iravuga naramubajije ivuga base ivuga tenoro ivuga ruto we wayumvisha ivuga nk'abagabo cyangwa ndi nk'aba nyine namubajije ibazo byinshi gusa akambwira ngo iwabo ahasengera ngo hari Imana ivuga nkumva ntago mbyumva ikintu kimwe cyatumye njya gushaka inari mfite ikibazo ntekereza ko aricyo cyabaye inzira yo guhura na Yesu mu rugo aho nabaga nakundaga kuryama ku mashuka y'umweru kandi na n'ubu ndacyabikunda ariko najyaga nsasa ishuka y'umweru bwacya mu gitondo kandi nayishashe ifuze bwacya mu gitondo ngasanga yuzuye amabara y'imbaragasa y'amaraso y'imbaragasa zandiye n'injoro ndyamye ariko nkashaka nimwe ngo nyice nkayibura icyo cyatumye cyonyine njya gushaka umudamu twabanaga mu gipangu umudamu ndamubaza ni se ko mfite ikibazo nagikira gute ko nzi ko abadamu bakunda kumenya imiti numvaga ashobora kungira inama kandangira umuti cyangwa se akamenya n'ibyari byo aho kugira ngo amfashe uko nabitekerezaga wahita ambwira ngo nisengera amazi nyatere mu nzu njye wabwiye ngo nsengera amazi nyatere mu nzu nayo naramenyereye gusoma amadua amasura nyine gusari nasoza gusari nkicara tayatu ngasoma amadua ngasoza
ntago narinzi ngo gusenga ngo mwami Yesu gutya ntabyo narinzi noneho kandi nibyo ambiye gukora noneho kuko yarabindangiye nk'umuti arambwa ngo numara kuyatera mu nzu sinigeze mwereka ko nari ubishobore numara kuyatera mu nzu hakubure ukore isuku utegereze uzambira mu byukuri cyo gihambira ayo magambo nkuko nabivuze nanwagura umujinywa n'isigara noneho byongeye isigara yo yari sigaye inanuka mu myenda ku bitugu kuko aho kugira ngo ufate umwenda wumve micyuye cyane yumvaga mu mwotsi bitabikorya rimaze kundenga nari yari yarangize koroniki sigara kurusha ibindi byose nkunda kuvuga ko umuvuga butumwa Yesu yamfatishije yantumyeho ari sigara yitwa intore niyo Yesu yamfatiyeho ndakizwa nkuko uwo mubyeyi yarabimbwiye naragiye mfata amazi mubyibuke ko nabuze ko nta mupasiteri twari twarahuye cyangwa umuvuga butumwa usibye uwo mubyeyi ndayafata nasengeye amazi bwa mbere ninga gusenga nari mfite isigara ku munwa ukuboko izintu kizanye ebyiri zari zifite intore ndi kunywa intore nasutse amazi mu ibase nkuko yabimbwiye nkajya nshyiramo akaboko nkavugana amaraso ya Yesu ngatumura ngabanza ngahuha umwotsi nkongera nta maraso ya Yesu niyo mpamvu hari umurimbyi yavuze ngo nta usenga kina kandi ukandagira usenga ntabwo ajya aho nyura ni ukuvuga ngo nubwo mu bupfu bwanjye Yesu yanyitegerezaga yabonaga ko ibyo bintu ntabikoze kuko mbizi yabonaga ko ahubwo mfite inyota yo gukira ndamutse ankijije nakira ntekereza ko ariko Yesu yabitekereje wenda bijya bindenga hanyuma amazi ndayasengera nyasengera nanatumura isigara ariko kandi Yesu aranyitegereza aranyihorera kandi ntekereza ko wenda ari undi muntu wari wese ntabwo ibyo bintu yabyumva ko byabaho ndaje kuyasengera mfata igikombe nyatera mu nzu nkajya mvuga nta maraso ya Yesu ikintu kijya kintera agahinda cyane kibabaza umutima wanjye nuko njya mbona abantu batazi Imana bayitinya kurusha bavuga ko bayizi abantu badakijijwe batinya Imana kuruta abayiririmba kuko maze gusengera yamazi nyatera sinzi uburyo numvaga mu mutima wanjye nakiriye cyane ko nteye amaraso ya Yesu nkumva mbyakiranye imbaraga ndayatera maze kuyatera nabaga mu nzu y'ibitaka itarimo sima ndakubura ndasohora ariko nkumva nubwo ndi kuhakubura nkumva nahatinye kuko harimo amaraso ya Yesu nkumva nahubashye mu rwego ntabivuga ndagije maze gukora amasuku ndongera ndasasa neza ko nabaga mu gashamburete ndongera ndasasa neza maze gusasa mpitamanuka njya kwikopesha isigara ko nta minota 30 yatambukaga narimo kunywa isigara njya kwikopesha isigara nikopesha intore ebyiri hepfo muri karitsiye aho nabaga n'ubundi kandi nikabuga nk'uko nabivuze hanyuma barazima itabe nari nkweye hafi imyaka 8 uwo munsi nibwo umuntu yambonye ndi kunywa isigara umudamu arabe ngo dore umukobwa unywa isigara numva isoni ziranyishe ndiruka njya mu gikari ndi nkwerayo ndayije maze kurinywa ndagaruka n'ubu njya nibaza impamvu isoni zavuye ntajyaga ngira nta kimwaro najya ni nkibaza aho byavuye bikancanga nsigara n'isigara imwe ndavuga ndaza kuyinywa undi mwanya uri buze aho natahaga haba gutuye esikariye tuzamuka noneho ndimo nzamuka mutima wanjye urambaza ndacyarimo gusubiza cya kibazo biba ngo nakijijwe gute mutima wanjye urambaza ngo ese umutima warambaje warambwiye ngo urondereze ubusa bukimara byasigara mpita naryo ndikongeza ndarinywa ariko nkumva sinkwiriye kurinywa ninjiye mu nzu yanjye kuko hagiyemo amaraso ya Yesu nkumva ninjyamo ndahita mahumanya ndangije nkajya ndinywa ntambuka ku muryango nongera ngaruka ntambuka nongera ngaruka bigeze mu mutima wanjye urambwira ngo ibyagiye muri we kuki bitajya no mu nzu yawe ari umubiri wawe n'inzu yawe hahenze iki umutima ungishima kabirangira nk'ubiserido ndinjira njya mu nzu mpagarara mu muryango nkumva ntago nemere kugira umuyonga w'itabi cyangwa ivu ry'itabi nta mu nzu kandi nahateye amaraso ya Yesu ndinywa mpagaze nkajyanywa ryasigara ivu nkarishyira mu kiganza cyanjye kino kiganza cy'iburyo nditumura mpagaze maze kurinywa
mutima ntiwanyemerera guhita njugunya ya myanda fata rya tabi rya pamba ndizimisha amacandwe ndambika muri iki kiganza ndangije umutima urambwira ngo byitegereze ndabyitegereze mbyitegereje umutima urambaza ngo ibyo nibiki ndisubiza nti ni imyanda umutima urangira urambaza se niba ari imyanda ibikugiyemo wowe byo nibiki nabwo ndasubiza nti ni imyanda mpita numva mfashwe n'umubabaro mwinshi ntaza aho uvuye kuraho rido ya myanda ndayijugunya nyine mpita nkinga ako kanya mfatwa n'umubabaro ntaza aho uturutse mfatwa n'amarira ntaza aho avuye byari mu mugoroba nka saa kumi zishyira saa kumi n'imwe gutyo mu mugoroba mu kirengarenga cy'izuba byari kuwa gatatu buri buca ari kuwa kane ndangije ninjira mu nzu ndarira narize umwanya munini ndira nsakuza ntago nigeze ndira marira yandi umuntu aririra mu nzu akayamenya wenyine nariraga mvuze induru nk'umuntu ufite ikibazo arimo guhura nacyo mu nzu ndarira ndasakuza amarira yanjye agiye gukama numvishe binjemo mu mutima iyo mvuze ahangaha finali yo gukizwa kwanjye natangiye mpavuga ndavuga ngo nari nariyubakiye protection ku buzima bwanjye kuburyo numvaga nta muntu uvuga Imana uzansanga nari naravuze ni uzaza ambwira ngo Imana iramubwiye ngo nintakizwa nzapfa cyangwa ngo agire ikintu ambwira nzambwira mfata akaboko njyane mu biro byayo nanjye numva kwivuga mbone kuyikurikira hanyuma iyo mvuze iki rero mpita mvuga ngo nta muntu ufite ibiro byinshi Imana itashobora uba mu byaha Imana ikakureka atari uko wayinaniye ugakora amanyanga Imana ikakwihorera atari uko wayinaniye ibikubashije iyibishatse iguterura gutya akanya gato cyane ndangije mpita numva muri njye binjemo mvuga ijwi rirenga ndavuga nti Imana yo mu ijuru mbabarira sinzongera kuguhemukira ndavuga nti nindamuka nongeye kuguhemukira uzangenza utya nisabira ibihano ndumva ntago ndi bubivuge nisabira ibihano mbwira Imana nti nongera uzangenza utya nisabira ibihano bibiri kimara kubivuga ntyo yamarira arakama numva muri njye hajemo amahoro menshi numva ndatuje byasigara nari ntangiye kujya nifuza n'uwandangira umuti urivura nkumva aho nawe ukura hari hose najyayo kuko ryarisigaye ryarambase rindutira ibiryo kuva ubwo sinongeye gukumbura isigara no kurirarikira ahubwo umwotsi wanambukaho ukanukira guhera uwo munsi uwo mugoroba umwotsi w'isigara wantambukagaho ukanukira ngapfuka amazuru ngahunga bene data ntago muciye mu ijambo muraza kumbabarira ariko mwibuke ko yatubwiye yuko we umwotsi w'isigara wamunukaga mu bitugu noneho ageze aho abandi barinywa niryo noneho ritangiye n'abamunyuzeho bari nyoye bakamunukira byaba byaratewe n'iki hari umuririmbyi wavuze aravuga ngo urantangaza Yesu urantangaza aravuga ngo ukura umuntu muri puberi ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga arongera turantangaza impamvu icyo gihe sinari kumenya ngo ni iyihe gusa numvishe muri njye kuko kandi nabanaga n'umuntu urinywa mu nzu yarabizi ko mbere yuko yinjira nabanza mbere yuko mubaza nti uzanye amafaranga duterateranye duhahe naramubazaga ntuzanye isigara namubazaga isigara nkamubaza urumogi abona atashye abona sindi mubajije ahubwo niryo yazanye abona sindi nkweye acometse ndasohoka ngenda sohoka ndagenda nicara ahantu naho ngarukiye nkingura amadirishya n'umuryango ndarangaza ngo wamwotse ushiremo deja agiye no kugenda mu gitondo arari intega arirambikaho ngo arebe ko aribuze agasanga narinyweye buryo iyo umuntu anywa inzoga iyo uyiretse ushobora kuba wayinywaga ntubona abayikugurira ariko iyo uyiretse abayigura baraboneka arayintega ngo arebe ko nza kuyinywa ryasigara ndayifata ndi gukora amasuku nyibika hariya atashye ndambwira nti wibagiwe itabi ryawe biramutangaza cyane impamvu rero ntekereza uwo muntu uko wanukiye wisigara ntekereza ko muri iyo minota nariraga Yesu yari manyibutsa uwo ndiwe yari manyibutsa n'icyo ndicyo arimo ankuramo ya myanda y'amasigara impamvu wari usigaye unukira wa mwotsi wisigara
nuko uwo nari naranyweye Yesu yaramaze kuwumaramo niyo mpamvu undi wose wanukiraga. Hari akabazo abakurikiye wa TV show bashobora kuzambaza, bakambaza bati none umaze gushira amaraso ya Yesu mu nzu yawe no mu mashuka yawe nkuko imbaraga sazaye zaraguteye, umuntu w'Imana akakubwira ati nubikora gutyo ugashira ugatongera amaraso ya Yesu Kristo biravamo kuko zavuyemo abafite abakurikiye mbese abafite amatsiko ni benshi nanye ndayafite imbaraga sazarashize uhereye uwo munsi nubwo iryo sengesho narisenganye ubupfapfa ariko Imana yararyumvise sinamenye sinongiye no kubona n'ikimenyetso na kimwe kimbaraga sa mu nzu yanjye ari inzu yanjye yarabohotse kuko mbikora ndabyibuka kuko wa mudamu yari yambwiye ngo iwabo yari yanganije uburyo hari y'Imana ivuga igirite ndabyibuka nsoje byose naravuze nti Imana yabarokore ijya yereka ba mamatigo kuko uwo mubyeyi twamuhimbaga mamatigo nangi nyiyereke iryo joro nsinziriye nagize iyerekwa ngiti iyerekwa sinjyana narisuzugura nagize iyerekwa kandi risekeje ndota mbona hari umwobo umeze nk'uwinswa zino ziguruka nkajya mbona umwobo uri mu nzu yanjye inswa udusimba tumeze nk'inswa tukavamo tuguruka tugaca mu idirishya tuguruka tukongera tukagaruka ibyo byose ntekereza ko ari abadayimoni bari barabase inzu yanjye nabonye iryo joro rya mbere Yesu ankorera operation ni gutyo. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi wa none twakwibaza ngo none ibyo byose bimaze gutambuka ni gute wakiye Yesu Kristo umunsi wa mbere winjiye mu rusengero byari bimeze bite uvuye mu musigiti wa Isilamu? Ntago byarangiriye aho nubundi kuko byari kuwa gatatu bwari buke wa mubyeyi ajya mu materaniro ibyari byambayeho yari yabyumvise ko nta kuntu umuntu yaba mu gipangu mubana mu gipangu ngo agire ikibazo nk'icyo agere nubwo ari rasa kuzanga ubure kumwumva byose nari nawe muganije yari yabimenye bitumaza kunyemvita ngo ejo tuzajyane mu materaniro iwabo naramukurikiye naramuraritse hanyuma iyo ngeze hamita mvuga nti Yesu afite abantu ariko akeneye umuntu yego yari yandaritse arambwira ati ejo uzaza ariko urumva nubwo andaritse Yesu yabanje kunkoraho yego turajyana mu iteraniro ariko uko tugenda mu nzira nkajya numva arimo aravuga ngo Imana imbabarire umujinya sinari nzi ibyo avuze kuva mu bwana sinari narigeze numva umuntu avuga ngo Imana imbabarire ibi yavuga ati Imana imbabarire umujinya nanjye nti Imana imbabarire umujinya yavuga ati Imana imbabarire kurya nasenze nanjye nti Imana imbabarire kurya nasenze ngenda nsubiramo nyine ibyo agenda yihana niganaga ibyo akoze numva ariko babigenza iyo bagiye hagiye noneho turagenda tugeze aho twari tugiye hari hirya y'iwacu gatoya nsanga bateye sheze ebyiri uwatuza yicaye hariya n'uwatura yicaye hano hariya barambuye intebe z'imbaho ebyiri abihana bicaraho bategereje kwakirwa noneho ndahicara ntegereza ko nanjye nisira mu bategereje kwakirwa noneho nicaye nitegereza wa mugabo urimo kwatuza yari umupasiteri w'umugabo ntamwitegereza ndangije ndavuga nayo ko iki kigabo cy'urukara gutya kigisa gitya nicyo ngiye kubwira ngo naribye natoboye amazu nagize gutya ndavuga na mpita ntangira gupanga ukuntu ngiye gutoroka wa mubyeyi nkigendera ndanumva nuzuye umujinya n'umushiha numva muri njye huzuye kwikokomora nubika umutwe gutya mu maguru ariko ndimo ndeseye uburyo ndi bucike wa mubyeyi hanyuma nubuye nongiye kubura umutwe ndebye wa mugabo ndebaho yari yicaye mbona si uhari ahubwo mpabona umugabo wari wambaye ikanzu y'umweru ahantu yicaye hatwikiriwe n'umucyo mbona si ukuntu mbona arimo ararabagirana numva mfite amatsiko yo kujya gutanguranwa ntumbaze ukuntu byahindutse muri iyo minota numva nashaka gutanguranwa ngo uwo mugabo abe ari unyatuza cya kigabo kitaragaruka ndagenda ndatanguranwa uwo muntu avuyeho mpita nirukanka ndagenda ndicara sinzi uko byagenze mpera mu bwana ndatura byose kandi nkatura numva nafashwe n'amarira nka y'ejo ntazahavuye ndihana byose ndihana
soje kwihana arambwira ati Imana ikubabarire arambwira ati injira ubwo icyo gihe abindani bari barimo barahimbaza bari imidirimo zo mu bitabo babyinira Imana ninjiye nahise numva fashwe n'isoni nyinshi nkumva nta muntu n'umuri muri urwo rusengero nemerewe kureba mu maso ninjira nubitse umutwe cya urumva wari umunsi w'amasengesho ninjira nubitse umutwe ndeba hasi nari mfite menshi z'amarasta ku mutwe naziziritsemo igitambaro mfite ibikomo by'amayivuari mfite amabara y'uburyo bwinshi imitako y'abakobwa ndinjira nyimara kwicara kugakeka bya bikomo mita mvanamo mbijugunya hariya nubika umutwe ntangirana nayo masaha ndi kurira muri icyo gitondo ninjira ngira mu gicamunsi kiri kurira nta muntu ndemererwa kureba maso noneho uko nubitse umutwe ndi kurira nkajya mvuga nti nibe nabo numvaga abo bari mahimbaza ari abantu b'Imana nkavuga nti nibe naba bagize amahirwe barababariwe nkumva nyine ikizira ninjye nkumva umunyamyanda ninjye nkumva umunyabyaha ninjye noneho ku buryo pasiteri yagarukaga akavuga ati nimwe muretse kubyina hano harimo umuntu wakuyemo inda akavuga ati naze yihane nkahita nsohoka niruka nkumva ko mu bantu barimo aho ngabo nta muntu watinyuka gukuramo inda nkumva ko ari ninjye munyabyaha ngasohoka niruka nkicara kuri ya ntebe nti Imana imbabarire kandi nabera mu myaka namaze mu buraya sinigeze ngerageza icyo kintu muri make naratuye ngera nubwo natura nibyo ntakoze kugira ngo gusa nyine nkumva ko ari njyewe nta wundi muntu Imana ivuze usibye nge kugeza ubwo we yanyirukanye arambwira ati Imana yakubabariye ntugaruke ndagiye nadicura n'ubundi nkomezanya n'amarira nagiye kumva numva mu nguni yo hirya umudamu arasimbutse avuga indimi nari ntarakumva na rimwe avuga indimi numva aravuze ngo nimureke uyu muntu arire kuko hari icyo nshaka kumukorera avuga ijambo ryanyobeye mu magambo menshi yambwiye avuga ijambo ryanyobeye icyo gihe aravuga ngo ndi Uwiteka Imana igukwiye mu mva wabagamo ugaragarira abantu kuri muzima ari kuba mu gituro warapfuye mpita nibaza ni gute umuntu apfa agenda ni gute umuntu apfa ahagaze nkumva simbyumva ariko ndashimira Imana yankuye mu gituro nabagamo ngaragarira abantu ko ndi muzima nyamara ndi umupfu ugenda naje gusobanukirwa icyo Imana ivuze kuko nsanga impamvu nanywaga ibyaha nk'amazi impamvu nagiraga umubabaro udashira impamvu nahoranaga igikomere kitomoka impamvu nahoraga ndakahebwe nuko nari intumbi nyine kuko intumbi ntiyumva intumbi ntireba intumbi ntinukirwa intumbi ntitinya mbese wowe uyireba niwe ureba ibiyishagaye ukabona birayica ariko ntishobora kubibona ko nyine ari intumbi rero ndashimira Imana yankuye mu gituro ikongera ikansubiza ibuntu nkaba ndi muzima Imana ihimbazwe uti ndashimira Imana yankuye ahabi hari hameze nko mu mva nk'uko umuntu w'Imana yavuze mu ndimi akaguhanurira ndetse akakuhumuriza umutima wawe ukarira umaze kurira urakijijwe umaze gukizwa uburushima Imana uramamaza Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe niki uyu munsi wa none wabwira abantu bakurikiye Waya TV show bakurikiye ikiganiro bitandukaniye he ukurikije aho wavuye kinabwiye abantu badukurikiye ndumva nta kindi hari umuririmbyi wavuze aravuga ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha ihagira ikibasha kumara umubabaro avuga ngo kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangirira umumaro ntazibagirwa ukundi Pawulo avuga ijambo rikomeye aribwira Abagalatiya arababaza ati ese mweretswe Yesu Kristo nk'ubambwe ku musaraba iki gusa aba ari cyo mumbwira dufite uburyo ngewe ubu nshobora kugenda nkajya muri zanda yatwajyanaga mu buraya nkayibwira nti ngwino ukizwe nanjye dore uko nabaye maze gukizwa ariko aramutse aje ari njye muhamagaye akaza kuko nanjye naje atari Yesu muhamagaye icyo gihe nta kijijwe ahubwo azateza ikibazo rwa rusengero yinjiyemo kuko yimukanye ya mirimo ye ikintu nabwira abadukurikiye bakurikiye iki kiganiro bitandukaniye nababwira ntigira itandukaniro rya mbere utaraturwa uwo mutwaro wagendanaga iteka utaraturwa uwo mubabaro wabanaga iteka gira itandukaniro nawe ubwawe ubyiyumvemo ko unyuzwe no kutunze Kristo waba uriye waba wambaye uguwe neza utanaguwe neza mu isi turi abashyitsi dufite impamba y'urugendo Yesu yaduhaye ndinginga abadukurikiye ntizabibagize intego y'urugendo kuko mu isi turahanyura tugenda siho tuzatura Imana iduhane umugisha murakoze cyane
hari abantu bifuza kukuvugisha kuba wabasengera wadufasha niba bitakugoye urabyemeye cyane Imana iguhe umugisha uko bajye bakubona hari abo tukoranye muri dukoranye iki kiganiro kandi tugiye no gukorana igice cya kabiri cyerekana ko kwitandukaniro rya mbere tubwira ijambo ry'Imana icyo umwuka yagushize ku mutima wawe wabaha adresi nimero ya telefone muri make nimero ya telefone tukazayishyira kuri screen zawe ya TV show abagushaka bamaze kumva kino kiganiro tubibutsa gukora subscribe like share na comment nyinshi cyane turabakeneye tubakeneye inkunga yanyu karibu tanga nimero za telefone nwangize udusengere kugira ngo tubone uko twinjira mu gice cya kabiri cy'ijambo ry'Imana nimero yange ya telefone MTN ni 0786 96 5 193 Tigo 0772 72 83 33 murakoze cyane kadusenga Imana we wabukurikiye iki kiganiro kumva hari umwanzuro ufashe kumva arashaka gukizwa birashoboka ko wareka uburayi ukabaho tabwo ubuzima buzingiye mu buraya ushobora kureka ubujura ukabaho utamenye inzu warya kwa Yesu amadeparuzuye kadusenga Imana wowe ufashe umwanzuro pfukamahuri kuri iki kiganiro ahuri upfukame nuburi mu bantu benshi wiherere ujye ha wenyine upfukame kiganza cy'Imana kigukoreho murakoze cyane turagushimiye mwami Yesu kandi tuguhaye icyubahiro maboko yawe ni magari cyane kandi ni maremare mu Rwanda arakora iburayi arakora ku mugabane wa Afrika ayo maboko arakora buri muntu wese wumvise iri jambo yaba ari uwaryumvise ari semurirwa ari n'uwaryumvise mu rurimi yumva akabaciye bugufi kugira ngo amaboko y'Imana mukoreho ndinginga ikiganza cy'Imana kugira ngo kimukoreho kimuhindure icyaremwe gishya muterure mu buzima bw'ubupfu ubuzima yabagamo yari yaraboze umutima neho na Kristo Yesu urakarama ko wumvishije gusenga ni mu izina rya Yesu amen.